Ifiriti we, ifiriti n'umuceri ntibizakubuze gusenga. Diplome na perime ntibizakubuze gusenga. Akazi kose wakora ntikazakubuze gusenga. Amafaranga yose watunga ntazakubuze gusenga. Kuko burya gusenga niyo ntwari birinda. Iyo wanze gusenga Imana iguteza ibihombo. Ifiriti we, ifiriti n'umuceri ntibizakubuze gusenga. Diplome na perime ntibizakubuze gusenga. Amafaranga yose watunga ntazakubuze gusenga. Akazi kose wakora ntikazakubuze gusenga. Kuko burya gusenga niyo ntwari birinda. Iyo wanze gusenga Imana iguteza ibihombo. Haleluya. Tujya gukomeza. Ninde yitwa mu ijuru ni kure ntibizakubuze gusenga. Na perime ntibizakubuze gusenga. Amen. Iyindi yitwa mu ijuru ni kure. Ntatuzaba Yesu turi kumwe. Kuko azi neza gushobora byose. Nubwo naca mu bikomeye, ndabizi neza ko wanesheje. Nongeye kubaha ikaze mwese abakurikiye Abayo TV tubicano. Imbere ya kamera zacu hari umuntu dufite, ni umutumirwa, ni umuhanzi, ni umuntu udasanzwe. Ntatinze reka mu mwanya abasuhuze, ubundi ahita n'abaririmbira akanya gato nk'indirimbo ebyiri, ubundi duhita dusoza mu izina rya Yesu. Igitero kimwe na Rufure kirahagije, abantu bakamumenya nkamubakumbuza, nkavuga ngo mu minsi iri imbere tuzamwakira abataramire mu buryo burambuye mu izina rya Yesu. Amen. Amazina yanjye nitwa Ndekwe Saidi, uzwi nka Gakuru cyangwa Gatoya. Tukaba turi groupe, turi impanga, tukaba turirimba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Rero indirimbo ngiye kubaririmbira ni indirimbo nshyashya yitwa Ifiriti n'umuceri. Ifiriti n'umuceri ntibizakubuze gusenga. Diplome na perime ntibizakubuze gusenga. Kazi kose wakora ntikazakubuze gusenga. Amafaranga yose watunga ntazakubuze gusenga. Kuko burya gusenga niyo ntwari birinda. Iyo wanze gusenga Imana iguteza ibihombo. Ifiriti n'umuceri ntibizakubuze gusenga. Diplome na perime ntibizakubuze gusenga. Amafaranga yose watunga ntazakubuze gusenga. Akazi kose wakora ntikazakubuze gusenga. Kuko burya gusenga niyo ntwari birinda. Iyo wanze gusenga Imana iguteza ibihombo. Nimumara kurya mugahaga ntimuzibagirwe. Hari abaje gusenga batagira epfo na ruguru. Imana ibatabaye baridamararira. Ubu bisubiriye iyo ngiyo mu byaha. Ifiriti we, ifiriti n'umuceri ntibizakubuze gusenga. Diplome na perime ntibizakubuze gusenga. Akazi kose wakora ntikazakubuze gusenga. Amafaranga yose watunga ntazakubuze gusenga. Kuko burya gusenga niyo ntwari birinda. Iyo wanze gusenga Imana iguteza ibihombo. Ifiriti we, ifiriti n'umuceri ntibizakubuze gusenga. Diplome na perime ntibizakubuze gusenga. Amafaranga yose watunga ntazakubuze gusenga. Akazi kose wakora ntikazakubuze gusenga. Kuko burya gusenga niyo ntwari birinda. Iyo wanze gusenga Imana iguteza ibihombo. Haleluya. Tujya gukomeza. Ninde yitwa mu ijuru ni kure. Ntibizakubuze gusenga. Na perime ntibizakubuze gusenga. Amen. Iyindi yitwa mu ijuru ni kure.
Mwijuru burya ni kure ku bantu bari mu mubiri mwijuru burya ni kure ku bantu batizera ariko iyo turi mu mwuka tujya tureba mwijuru ariko iyo turi mu mwuka tujya tureba mwijuru ayiwe mwijuru burya ni kure ku bantu bari mu mubiri mwijuru burya ni kure ku bantu batizera ariko iyo turi mu mwuka tujya tureba mwijuru Enoki yagiye mu ijuru kubwo kwizera Eliya yagiye mu ijuru nawe adapfuye Yesu yagiye mu ijuru kudutegurira hacu azagaruka kujya n'abamwizeye mu ijuru burya ni kure ku bantu bari mu mubiri mu ijuru burya ni kure ku bantu batizera ariko iyo turi mu mwuka tujya tureba mu ijuru ariko iyo turi mu mwuka tujya tureba mu ijuru ayiwe mu ijuru burya ni kure ku bantu bari mu mubiri mu ijuru burya ni kure ku bantu batizera ariko iyo turi mu mwuka tujya tureba mu ijuru